Toga rero ni umukinnyi ubundi usanzwe ufite amasezerano mu ikipe ya Bukavu Dawa. Njya mvugana n'abantu bo muri Rayon Sport, bambwira ko ubundi yagombaga kurara asinya amasezerano kubera ko bari bamaze kumvikana, ariko ntabwo bari bafite amakuru ko agifite amasezerano muri Bukavu Dawa. Bavuga ngo birasaba ko abanza gusa n'asesa amasezerano muri ikipe ya Bukavu Dawa. Rukora amakipe yangaha usanga ari ukuntu umukinnyi atahembwe neza, ama recrutement atayabone ku gihe, ku buryo nyine kuba yasesa amasezerano bishobora kumworohera. Tony Kitoga Sibanga, Rayon Sport baravuganye binyuze kuri Gacinya Chance Denis. Buriya Gacinya ari muri batatu bari gushakira abakinnyi Rayon Sport. Ubwo ni Gacinya, ni umutoza Lutfi ndetse na Eric Gisa. Ese Lutfi yaraje? Lutfi ntabwo araza, azagera i Kigali ku cyumweru, turaza kubigarukaho. Ariko Lutfi nyine ari mu bari komanda abakinnyi, akaba yababwira ati musinyishe uyu mukinnyi, cyane cyane nk'abakinnyi bagomba kuva muri Mukura. Ariko imbaraga zikomeye cyane zo gushaka abakinnyi muri Rayon Sport zifitwe na Gacinya Chance Denis, kubera ko Ariko burya ntajya yibeshya. Hari n'umuntu twari kumwe rwose Ni ukabona gake yibeshya rwose. Hari umuntu twari kumwe ukabona arahamagara Gacinya cyane, avuga ati uyageze he, uyageze he? Ubwo ni umuntu wo muri Rayon. Gacinya ni umwe mu bantu bazi bafite ijisho ry'abakinnyi. Uyu rero Tony Kitoga ari gukina imikino ya Esperance Tournament hano kuri tapis rouge nk'uko babivugaga. Ari mu ikipe bita Buja City, ni ikipe irimo n'abanyamahanga benshi. Ubwo rero urabizi ko abanyamupira baba bariyo pe, harimo n'abayobozi b'amakipe atandukanye, ba Kenisi baba bariyo, ba Haji baba bariyo, na bano ba Gacinya baba bariyo, ba Hussein baba bariyo. Ubwo rero baramubonye, babona mu by'ukuri afite umupira. Buriya hari abakinnyi benshi rega bagiye batangwa n'iyi mikino ya pre-season, nk'iyi mikino y'agaciro yabaga umwaka ushize. Hari abakinnyi benshi bagiye bagaragariramo, abakinnyi bari muri za Muhazi, ba Ndayishimiye Richard, nibo abantu bababoneye. Ntabwo rero byaba ari agashya kuba umukinnyi wamubonera hano. Gusa nyine aracyafite ayo masezerano. Ubwo icyo Rayon Sport iri gukora ni ugushaka uburyo asesa amasezerano. Bitakunda, ubwo ugomba gutanga amafaranga yo kugura amasezerano ye muri Buja City. Nicyo kintu kiri kubura kuri uyu musore bita Tony Kitoga. Hanyuma Rushema Chris? Rushema. Ko nabonye ngo Rayon Sport imuhemba 915. Ego, Rushema hitambitsemo akarere ka Huye, nta nubwo ari Mukura, hitambitsemo akarere ka Ngo Huye. Meya ngo yaramubwiye ati ngwino hano tuvugane. Meya yaramubwiye ati urashaka iki, umushahara wangahe? Aramubwira ati umushahara ushaka 400,000 tuzabiguhemba, kandi tuguhembe amezi 12. Pana bya bintu Biracyakomeye bahemba ariko. amezi 10, biracyakomeye urumva. Rayon Sport nayo irimo Ubundi irashyiramo agatuza. Byasaga naho biri kurangira, ariko aho haziyemo akarere ka Huye kugira ngo bagumane abakinnyi bafite identité y'akarere ka Huye muri Mukura, bisa naho byajemo kidobya. Ariko Rayon Sport nawe iracyamuriho. Twihute. Birashoboka cyane ko bamusinyisha muri kiriya kimwe tugiye gutangira. Ariko andi makuru arambwira ko Afami ya Lotfi azagera i Kigali ku cyumweru. Buriya Rayon Sport igomba gutangira imyitozo ku itariki 21, icyo cyari igitekerezo cy'umutoza Lotfi. Ariko kubera ko byahuranye n'uko yagomba guca iwabo mu biruhuko, akagira ibyo wenda akora no gusura famille, buriya ukuntu nyine bano bakinnyi n'abatoza bava hanze abanza guca iwabo mbere y'uko zitangira, ubwo sinzi impamvu.